nama twajemo yari yo kurebera hamwe ibyo dushobora kwemeza umushinga w'amategeko agenga platform yo ku rwego rw'igihugu cyangwa se association ya platform y'abacuruzi bwambukiranya imipaka ku rwego rw'igihugu. Kuba hagiyeho rino shyirahamwe ry'abacuruzi bambukiranya imipaka bigiye gufasha iki, bigiye kubafasha iki mwebwe nk'abacuruzi? Murakoze cyane. Ubundi ubusanzwe twakoraga tuba dufite ishyirahamwe kandi ishyirahamwe ryacu ryarakoraga ariko rigakora nta byangombwa rifite. Rero kugira amagingo aha ngaha tugiye gukora noneho mu bwisanzure ku buryo bwemewe n'amategeko kuko tuzaba dufite ibyangombwa. Numva ko twakoraga turi aho ngaho dukora ariko nta tegeko na rimwe riturengera, nta hantu twanditse ku mategeko agenga igihugu cyacu. Ariko ubu ngubu turi na asosiyasiyo izakorera muri PSF ishamikiye ku rwego rwa PSF ku buryo tuzaba dufite ibyangombwa twemerewe gukora nk'abandi bose ba rwiyemezamirimo nka asosiyasiyo y'abakoresha. Ubundi mu bucuruzi bwambukiranya imipaka ni ibihe bibazo mubona by'ingutu mwasaba yuko byakemuka cyangwa mugiye gukoraho nk'ubuyobozi bwe? Mbaje ikibazo cyiza cyane. Ubundi mu busanzwe ubucuruzi bwambukiranya imipaka haba harimo ibibazo bitandukanye n'ibibazo biri mu gihugu hagati, kuko hari ibibazo bituma wambuka imipaka. Icya mbere hari ibyangombwa twakwa mu mupaka, ibyangombwa bihenze ushobora gusanga wenda hari nk'abadafite ubushobozi bwo kubibona, ugasanga hari amategeko y'imipaka kugira ngo wambuke umupaka ahantu badasobanukiwe, ugasanga naho ugiye hakujya mu kindi gihugu nanoneho ugasanga hari imikorere itandukanye n'iyo mu gihugu uvuyemo, ugasanga hari imikorere itandukanye n'uko mwebwe mukora. Rero rimwe na rimwe akaba ari n'imyumvire yindi usanga itandukanye n'iyo mwebwe mufite. Rero rimwe na rimwe ibyo tugiye gukoraho n'ibyo byose biri mu buvugizi no gukemura bimwe mu bibazo tugenda duhura nabyo. Ariko ibibazo duhura nabyo cyane nizo mpapuro z'inzira zambuka umupaka, ni amategeko agenga umupaka, ni ibintu bitandukanye dusoreshwa cyangwa se iyo tugeze mu bindi bihugu ugasanga abantu basoreje umusoro uri hejuru, ugasanga twakwa amafaranga agiye adafite meaning cyangwa se adafite impamvu yayo. Ariko hagati aho ngaho ibyo byose ni ibibazo abacuruzi bagenda bahura nabyo. Ikindi nabyo ugasanga ari byo bemerewe kwambutsa, ibindi biba byemerewe, ugasanga ibyo byose rero ni imbogamizi ziri mu bucuruzi bwambukiranya. Ni icyo rero musaba yaba ari guverinoma cyangwa se na PSF nk'urwego rubahagarariye? Ndabashimira cyane, ndabanza nshimire PSF by'umwihariko, ariko nanone ngashimira ubuyobozi bwacu bw'igihugu cyacu kuko bwita ku baturage babo. Rero PSF ndashimiye cyane ku cya mbere kuko yadutekerejeho nk'abantu bambukiranya umupaka. Ubundi ubona ko ari urwego rwari rwaribagiranye, ari urwego rwari ruhari ariko mu by'ukuri rudahujwe, rudafite imikorere imwe. Ariko kuba PSF yaratekereje ati reka tuherekeze bari abantu bari kuko n'ubundi nabikorera, tukaba tubona mu by'ukuri tubanje kubashimira. Rero icyo mbasaba, ndabasaba gukomeza ubuvugizi, kudufasha kuduba hafi, kudufasha kuduhagararira nyine nk'abikorera murumvikana, kuduhagararira mu mategeko, kuduhagararira mu byo byangombwa bikihutishwa. Kuko kugira amagingo aya ngaya nicyo twari tubuze n'ibyo byangombwa, ariko tugasaba PSF ko idufasha kubyihutisha kugira ngo ubuvugizi bwacu turushaho gukora, tubukore nyine ku buryo bwimbitse kandi tunabukore ku buryo bwihuse. Uyu munsi twari dufite ibikorwa bisa n'aho ari bibiri, twari dufite twaranshingaga sitati, twari dufite n'amatora. Amatora guhagarariye inzego zihagarariye asosiyasiyo yacu kandi twanatoye na sitati twayemeje n'amategeko twayemeje byose. Njyewe ntigiyemo ibintu byinshi cyane, hari ikintu nigiyemo ntari nzi kiriya cya platifomu. Platifomu ni nziza kandi ngiye no kuzikangurira n'abandi bacuruzi bo ku mupaka iwacu ko ntazo nari narabitangiye deje, ariko byari bitaragira n'ubumenyi bwari buke, ariko ubu noneho hari byinshi nungutse. Kandi ngiye no kubafasha bakorera ubuvugizi kuko hari inzego nyinshi tuba duhura nazo. Mbasabire n'ubundi bufasha burenze kugira ngo tuzamuke dutere imbere. Nungutse ukuntu platifomu zikora, nungutse guhura n'andi makoperative ntajyaga mpura nawe n'abandi bacuruzi, hari n'ibindi byinshi nagiye nungukiramo. Kandi nagiriwe n'icyo cyizere cyo kuba ngiye ku rundi rwego, urwego rw'igihugu ntabwo ari ikintu cyoroshye, ubwo nizeye ko nzabona mu byinshi bitaho. Cyane cyane turakora ubuvugizi ku buryo gukorana n'ibindi bihugu duturanye. Abantu benshi ntabwo bari bazi uburyo bashobora gukorana n'abandi bacuruzi baturanye mu bihugu bituranye nabo. Ubu nyine nko gukora ibyo platifomu tugakangurira abacuruzi bo hakurya n'ab'iwacu duturanye kugira ngo tubashe gukorana tudakoze ingendo cyangwa se tudakoresheje abantu benshi, tugakoresha bake ariko tukunguka menshi.
mwenye jero ni zambura ariko kubera yuko tubanza guca mu buyobozi ari ubwacu n'ubw'iwabo bakaduhuza nta mpungenge twagira hari na benshi dusanzwe duhura ubwo ngiye nagiraga na shansi yo guhura nayo mu nama za EAC za hari profam nabo bigeze kujya duhuza tugakora n'ingendo ishuri iwabo ubwo rero ni amahirwe ngiye kuba hari ikintu gishya ngiye kubabwira kandi narisanganywe nabo iri shyirahamwe kuba ryagiyeho ni ikintu gikomeye cyiza ku bacuruzi kuko twageraga imbogamizi nyinshi aho tugeze tujya gukora ubuvugizi twabangamirwa kuko nta tegeko rihari ridufashe ariko uyu munsi ni umunsi mwiza wo gukora ubuvugizi buri wese akumva icyo tumaze n'icyo dufasha abanyamuryango bacu ikindi nuko twebwe turi kuba twatowe ni ikintu cy'ingenzi cyane twakoraga mu buryo buri butemewe n'amategeko ariko uyu munsi twatowe twemejwe n'abanyamuryango ubu ngubu natwe ku buryo bw'amategeko turemewe ishyirahamwe ryo ryari risanzwe rihari nuko ritari hari ku rwego rw'igihugu ariko hari imipaka imwe n'imwe yari isanzwe ifite iri shyirahamwe ryari rihari ahubwo ntiryari ryemewe mu buryo bw'amategeko kuba rero twagiyeho bigiye gufasha bariya bacuruzi mu kwagura imipaka ko twakoraga ku mipaka mike uyu munsi tukaba dufite imipaka igera mu icumi iyo mipaka yose izajya ikorerwa ubuvugizi urumva ko ari iby'ingenzi ku mucuruzi bizatuma hazamuka ubukungu bw'igihugu kandi n'abanyamuryango ubwabo nabo bazamuke ndasaba ko buri muntu wese yakumva ko hagiyeho urwego rubavuganira urwego rubakorera ubuvugizi urwego batagomba kwishisha ko ari urwego rwabo kandi nabo ubwabo ari abacuruzi ntawe bazatinya nibagane iri shyirahamwe ibibazo byose bafite nibyo bo bumva badashoboye gukemura nibyo natwe tutashobora tuzabigeze ku nzego zibishinzwe icyo twasaba PSF no kutuba hafi bakadufasha bakadushyigikira ijwi ryacu ntirikomeze gusa gusinzira ahubwo iryo jwi rizamuke ahantu hose dufite imbogamizi nabo bakatuba hafi kugira ngo ibibazo dufite n'imbogamizi dufite zikemuke.